icyubahiro ni icyawe nyir'ibihe byose nyir'ububasha n'ubushobozi wowe muremyi w'isi n'ijuru turagushimiye mwami imana turaguhimbaje turavuga kwera kwawe turavuga gukomera kwawe turavuga ineza yawe turavuga imbabazi zawe wowe nyir'ububasha n'ubushobozi bwose waremye isi n'ijuru icyubahiro cyose ni icyawe papa ijambo ry'imana rirambwira ngo niwogira ukirema kandi ukagikomeza mwami imana ngo hera mu itangira ukavuga ibizaba icyubahiro n'amashimwe no guhimbazwa n'ibyawe mwami tugeze umwanya wo kumva ijambo ryawe ngwino ubane natwe utugirire neza sabiye abaryumva bose kugira ngo wahumugisha abadukurikira ku mbuga zitandukanye mwami kuri radio youtube facebook ndetse n'ahandi hose mwami ubagirire neza wahumugisha kuko uri imana y'imirimo n'ibitangazo urakoze icyubahiro ni mu izina rya yesu amina shalom ubwoko bw'imana imana ya isirayeli ibahumugisha mbahaye ikaze nanone muri aya materaniro tugiye gukomeza twiga ijambo ry'imana ushize twarimo tuganira ku bantu babiri b'ingenzi ku buzima bw'umuntu twabonye umubyeyi tubona inshuti ko ari abantu babiri bagize bafite uruhare runini cyane mu buzima bw'umuntu mu mibereho ye n'abantu bagushoboza kugenda urugendo rwo muri iyi si ukaba wabasha kurusoza amahoro n'abajyanama n'abarimu n'abaterankunga n'abantu bagufasha mu buzima bwawe bwa buri munsi rero uyu munsi tugiye kureba cyane cyane ku bushuti ndagira ngo turebe uko umuntu aramira igihango cy'ubushuti ese ni gute umuntu ashobora kukubera inshuti akiriho ariko nanone waba utakiriho atakikubona agakomeza kuzirikana cya gihango mwagiranye igihe mwari inshuti reka dusome bibiliya rero turebe Samweli wa kabiri igice cyaho cya cyenda duhereye ku murongo wa mbere biravuga ngo Dawidi agirira neza Mefibosheti mwene Yonatani bukeye Dawidi arabaza ati mbese hari uwasigaye w'umuryango wa Sawuli ngo mugire neza wa Yonatani kandi mu nzu ya Sawuli hariho umugaragu witwaga Siba baramuhamagara ngo yitabe Dawidi umwami aramubaza ati mbese ni wowe Siba nawe ati ni njyewe mugaragu wawe umwami aramubaza ati harya nawe ukiriho wo mu nzu ya Sawuli ngo mugirire imbabazi z'Imana Siba asubiza umwami ati haracyariho umwana wa Yonatani umugaye ibirenge umwami aramubaza ati abahe Siba asubiza umwami ati aba mu rugo rwa Mikiri mwene Amiyeli irewo Debari umwami aramutumira amukura mu rugo rwa Mikiri mwene Amiyeli irewo Debari nuko Mefibosheti mwene Yonatani mwene Sawuli yitaba Dawidi ageze imbere ye agwa yubamye aramuramya maze Dawidi aravuga ati Mefibosheti arita bati karame umugaragu wawe ndi hano Dawidi aramubwira ati humura kuko ntazabura kukugirira neza ku bwa Yonatani kandi nzagusubiza imisozi yose y'inyarurembo ya sabukuru Sawuli kandi uzajya urira ku meza yanjye iminsi yose nuko aramuramya aravuga ati umugaragu wawe ndi iki ko unyitaho kandi ndi intumbi y'imbwa umwami aherako ahamagara Siba umugaragu wa Sawuli aramubwira ati ibyari bya Sawuli byose n'ibyabo mu nzu ye byose mbigabiye mwene shobuja kandi wowe n'abahungu bawe n'abagaragu bawe muzajye mumuhingira imirima ye asarure imyaka kugira ngo mwene shobuja abone ibimutunga ariko Mefibosheti mwene shobuja azajya arira ku meza yanjye iteka kandi Siba yari afite abahungu cumi na batanu n'abagaragu makumyabiri maze Siba abwira umwami ati ibyo umwami databuja yategetse umugaragu we byose niko umugaragu wawe nzabigenza amina Yesu nashimwe cyane reka tuganire kuri iri jambo turebe ubushize twarimo tubivugaho ko ku bantu babiri b'ingenzi ku buzima bw'umuntu umwe ari inshuti twabonye ko bibiliya itubwira ngo inshuti nyinshi zisenya urugo ngo ariko hari inshuti imwe inamba ku muntu ngo ndetse ikamurutira umuvandimwe twabonye nanone urugero rwa Dawidi na Yonatani tubanze twibaze gatoya ese inkomoko y'urukundo rwa Dawidi na Yonatani ni iyihe
bakundaniye hehe bamenyanye gute umunsi Yonatani yabonye Dawudi akamwishimira hari ryari hari habaye iki Yesu nashimwe cyane muita muri Samweli wa mbere ku gice cyaho cya 17 tuhasanga inkuru ya Dawidi yica Goliyati naho ku gice cya 18 niho bavuga ngo urukundo rwa Dawidi na Yonatani nuko Dawidi amaze kuvugana na Sawuli ngo umutima wa Yonatani uhera ko ubagati gakubiranye n'uwa Dawidi kandi Yonatani amukunda nk'uko yikunda Yesu nashimwe cyane mu gice cya 17 nicyo gice gisa nkaho cyazanye itangira ry'ubuzima bwa Dawidi yinjiye mu muhamagaro niwo munsi yaje ageze ku rugamba agemuriye bakuru be kuko we ntabwo yari umusirikare mu ngabo za Sawuli yabaga iwabo bakuru niwe bari abasirikare mu ngabo za Sawuli noneho papa we aza kumutuma ngo aze kureba amahoro uko bameze aza n'abagemuriye araza ahageze asanga hari hamaze iminsi 40 hari hagati y'Abisirayeli n'ingabo z'Abafilisitiya noneho ku ruhande rw'ingabo z'Abafilisitiya hari igihana cyitwa Goliyati ku ruhande rw'ingabo za Isiraheli hari Sawuli nk'umwami na Yonatani umuhungu we ndetse n'ingabo Abafilisitiya bari barimo bakwena ingabo za Isiraheli bababwira ngo ese niba koko muri abagabo nimuze turwane baravuga ngo noneho kurwana birabananiye ntimushoboye kurwana natwe nimudutoranyirize umwe muri mwebwe umuntu umwe wenyine aze ahure n'uwacu umwe twatoranyije noneho barwane umwisiraheli nandeshe umufilisitiya twebwe abafilisitiya turahinduka abacakara banyu naho umufilisitiya nanesha umwisiraheli mwebwe abisiraheli murahinduka namwe abacakara bacu Yesu nashimwe cyane bivuga ngo turaza kubategeka muri Isiraheli hari ikibazo gikomeye cya Sawuli n'abasirikare be bari batinye abafilisitiya Abafilisitiya batoranya umwe witwa Goliyati. Nuvuga ngo muri Isiraheli hari habuze umuntu n'umwe uhagarara ngo ajye guhangana na Goliyati. Sawuli yari ahari n'ingabo ze bari baraho bari babuze n'umwe mu ngabo ze. Naho Dawidi araza ahageze arabireba abaza mukuru ngo biriya bintu ni ibiki mbona. Baramutekerereza batangira kumubwira inkuru uko bimeze arabata umufilisitiya utarakebwe arasuzugura ingabo z'Imana ya Isiraheli gute. Dawidi yiyemeza kujya guhangana na Goliyati. Wibuke Dawidi ntiyari umusirikare. Dawidi nta bikoresho by'urugamba yari afite. Dawidi yari umwana mutoya ku myaka 16. Goliyati yari umugabo mukuru mu myaka 40. Nta mahuriro yari ahari namwe. Noneho aragenda aravuga ati "Gende ndemera kujya kurwana." Baragenda babwira umwami bati "Hari umuntu umira kujya kurwana na Goliyati." Sawuli aravuga ati "Uwo muntu ninde mumuzanire ture amurebye asanga n'akana gato." Aramubaza se wigeze urwanaho ahubwo ati "Yewe kurwana ndabizi warwanye hehe" ati "Yewe ubusanzwe ndi umushumba ndagira inka z'iwacu n'intama rero iyo intare ije gufata intama ndayifata nkarwana nayo nkayica iyo haje idubu nayo ndayifata nkayica rero kurwana ngiye ndabizi" ndambwiye ati "Si ibyo kuko nta mateka yo kurwana ku rugamba yari afite amateka ya gishumba yo mu ishyamba noneho Sawuli aramubwira ati "None se urarwanisha iki ati ntacyo amuha inkota ye amuha imyambaro ye y'urugamba arambara agiye gutambuka biranga ahambwira ati "Ibi ntabwo nabishobora" arabyiyambura yitwarira agakoni ke afata amabuye afata umuhumetso arigendera kuko nibyo bikoresho yari amenyereye nk'umushumba abantu bose baramurebaga aragenda Goliyati amubonye arambwira ati "Ariko urantera n'inkoni urazana agakoni uribaza ko ndimbwa" undi aramubwira ati "Wowe unteye mu izina ry'Imana ziwanye ariko nanjye nguteye mu izina ry'Imana nyiringabo za Isirayeli wasuzuguye" Yesu nashimwe cyane barangije bahuye nta nubwo bigizeho na rwanda babaye bagihura bwa mbere ibuye rya mbere Dawidi yarekuye rikubita Goliyati kubita asarapfa amaze gupfa nuvuga ngo ni amateka yarakoze ariko rikomeye cyane mu ngabo za Isirayeli mu gihugu hose cyari ikibazo gihangayikishije igihugu umwami biramutangaza abasirikare baratangara abantu barishima muri cya gihe wakoze igitendo gikomeye muri wa munsi abantu barimo gukomera amashyi bavuga ngo "Bravo wabikoze" uwo ni wo munsi inshuti nyanshuti igaragara ni nawo munsi umwuka w'ishyari ku buzima bwawe ugaragara Yesu nashimwe cyane
Ndavuga ngo nta muntu numwe bashobora kugirira ishyari ari wa muntu uhora utsindwa ahora inyuma y'umurongo. Uwo ngo ni inshuti y'abantu bose. Ndavuga abantu bakundwa n'abantu cyane n'abantu batagize icyo batwaye abandi. Igihe cyose uri mu rwanda no gupfumura kugira ngo ugire ahantu ugera witeza imbere urwanda n'ubuzima, niwo munsi imyuka y'amashyari ihaguruka ku buzima bwawe. Iyo wibereye ahantu wiryamiye wisinziririye warya utarya mpamvu wabona akazi utakabona urajya gusaba ibirayi byo kurarira, iyo umeze gutyo nta kibazo ugirana n'abantu. Iyo watangiye guhaguruka wirwanaho kugira ngo ugire ahantu ugera, niwo munsi induru zihaguruka. Dawidi uwo munsi abantu bararirimba, abantu bitera hejuru. Sawuli aramuhamagaza aravuga ngo uruwahe ngo uhereye uwo munsi ntibamwemerera gusubira iwabo, ahubwo Sawuli amushyira mu ngabo ze. Ku gice cya 18 rero Dawidi amaze kuganira na Dawidi, Yonatani umwana w'umwami igikomangoma wagomba gusimbura se ku ngoma, wakabaye yibaza ati ibi ngibi ninjye wakabaye mbikoze, aya mashyi ninjye wakabaye bayahaye, uyu arabireba ngo ako kanya yumva akunze Dawidi cyane ngo amukunda nk'uko yikunda, ngo umutima we n'uwa Dawidi ngo umera nk'agati gakubiranyije. Yesu nashimwe cyane. Tuvuga ngo intandaro y'urukundo rwa Yonatani na Dawidi, Yonatani yamukundiye ubutwari yamubonyemo, Yonatani yamukundiye ugushirika ubwoba yamubonyemo, Yonatani yamukundiye imbaraga yamubonanye. Mu gihe Sawuli byaje guhinduka yuko mugirira ishyari kubera ibyo akoze, Yonatani ntabwo yigeze amwereka umwuka w'ishyari. Tuvuga ngo ubusanzwe umuntu gutabaye wakamukunze, ariko dusomye inkuru zose zakurikiyeho usanga Sawuli yaratangiye kugenda atega Dawidi, Dawidi akaza kwicara, Sawuli akamwubikira akarekura umwamba agiye kumurasa ukamuhusha. Bigeze igihe Dawidi atangira kwibaza ariko uyu muntu ankora iki, ni iki nacumuye? Igeze noneho igihe yari yamubwiye ko azamushyingira umukobwa we, yamubajije inkwano. Inkwano Sawuli yabwiye Dawidi zari se yaramubwiye ngo aramusaba ibinyita ijana by'Abafilisitiya, agenda arwana n'Abafilisitiya noneho yice ingabo zabo ijana. Nubwo ngo nizo nkwano amusaba nta kintu, muri we yakoraga yumva ko yamwohereza ku rugamba yagera yakagoye ikora umwuka y'ishyari yamufitiye. Dawidi aragendera arwaniranesha arabimuzanira, arangije amutega n'umukobwa we kugira ngo aze kugera nijoro musange muza mwice. Yahoraga amutega imitego kenshi, noneho uko se yateguraga kumwica niko Yonatani yamenyaga amakuru y'uko se ari bumwice akagenda kongorera Dawidi. Bigeze igihe noneho Dawidi yumva arambiwe, kugeza igihe yaviriye aho arahunga aragenda ajya mu ishyamba bayo. Sawuli akajya akurikiza akajya kumuhigayo, ejo bakamubwira aho ari akagenda akajya kumuhigayo, ejo bakamubwira ahantu yagiye akajya kumuhigayo, aho yumvise yacumbitse akararabishe. Igihe yagiye abatambyi bakamuha imitsima bakamugaburira akarya, Sawuli yarabishe nabo, aho ageze hose yumvaga yaciye bakamugira neza yarabicaga. Muri icyo gihe nubwo ngo Yonatani yari yamaze we kubona neza ko umwuka w'Imana uri kuri Dawidi. Yesu nashimwe cyane. Umwuka w'Imana utakiri kuri Sawuli papa we, ahubwo uri kuri Dawidi. Arangije amurahira indahiro aramubwira ngo nza ntacyo na kimwe data ajya gukora atambwiye, nta munsi n'umwe nzumva agambiriye kukwica ngo mbiguhishe, igihe cyose nzajya numva agambiriye kukwica nzageza kubwire. Dore rero ahantu hamwe ikosa ryaje kuba rya Yonatani. Reka nkotinge Apotre Paul Gitwaza yaravuze ngo ikosa rya Yonatani yakoze nuko igihe Dawidi yakunze akagenda n'ingabo nawe n'abamusanzeyo n'ingabo yagiraga yabanaga nazo, Yonatani atamusanzeyo. Nuvuga ngo iyo Yonatani aza kumusangayo ntago aba yaraguye ku rugamba aho yaguye ngo apfane na Sawuli, ahubwo aba yarakokanye na Dawidi. Ni ukuvuga ngo igihe cyose ubona inshuti zirabana, inshuti mutabana ntabwo ari inshuti, inshuti zirabana, keretse iyo hari impamvu zimwe zishobora gutuma zitabana. Iyo Yonatani aza gukurikira Dawidi ngo ntacyo aba yarabaye. Rero kubera ko atamukurikiye agasigarana na se, kandi umwuka w'Imana atakiri kuri se, Imana itakishimira se, byatumye apfana na se bapfira umunsi umwe. Iyo aza kubera kunganya na Dawidi ntakintu aba yarabaye. Reka nihute. Mu bushuti rero hari abahanga bagiye bavuga ibintu byinshi. Umwe yaravuze ngo inshuti imera nk'umukororombya mu bicu. Nubwo ngo muri cya gihe cyawe ijuru ryabuditse, muri cya gihe cy'ibibazo, muri cya gihe cy'umwijima, igihe utareba hirya y'aho ibicu byagukingirije, ngo inshuti izigaragara nk'umukororombya hagati muri bya bicu.
undi nawe aravuga ngo nahitamo kugendana n'inshuti yanjye mu mwijima ngo kugenda ngiyene mu gihe cy'umucyo nuba aho kugira ngo nange ubwanjye ubivuga aho kugira ngo mbeho ngiyenda mu mucyo ndi genyine nagera na Yesu mu mwijima kuko Yesu niwe inshuti yanjye Yesu nashimwe cyane haleluya rero muri cyo gihe uko bagiye basezerana Dawudi yaravuze ngo ahangaha twasomye amaze kugera ku ngoma aravuga ngo ariko nari mfite inshuti yitwa Yonatani twari twarasezeranye kubana twari twarahanye igihango ni gute nabo n'umuntu warokotse wasigaye uwo muryango wo kwa Sawuli kugira ngo mugirire neza ndamire igihango nagiranye na Yonatani igihe Yonatani yapfuye umva amagambo Dawudi yavuze reka twihute tuhasome na Samweli wa kabiri igice cya mbere umurongo reka dusome wenda ayo yavuze gusa ku murongo wa 25 yaravuze ngo unteye agahinda mwene data Yonatani wambereye w'igikundiro bihebuje urukundo wankundaga rwari igitangaza rwarutaga urukundo rw'abagore ngwerega abanyambaraga baraguye n'intwaro zabo zirashize yaravuze ngo unteye agahinda mwene data Yonatani aya magambo Dawudi yavuga Yonatani ntabwo yaragihari ndagira mbwire ngo hari inshuti nyinshi cyane tugira hari inshuti nyinshi cyane tubana nazo zidukunda zitureba iyo muri kumwe akubwira amagambo menshi akagusingiza akavuga iyo usanze abantu baganira nawe ahari iyo uturutse hariya akakubona atangira kuvuga ubushuti bwawe nawe uyu mugabo mubona uje n'inshuti yanjye twarabanye ndamukunda ndamwemera wahindukira ugiye akongera agahindura imvugo akavuga ibindi abangaba nabo bahayemo urugero rwa Petero rwabanaga na Yesu akamubwira ko amukunda baba bari kumwe baganira akamwegera ko bati kunda gukunda ariko umunsi Yesu yagize bamufashe batangiye kumukubita arabireba aravuga atari kuye mugabo muri batari ko nawe uri mugenzi watoya ntago muzi abaramwihakanye Yesu yari yamubwiye Petero amubwira ko amukunda aramubwira ngo uyu munsi nko kitarabika ngo uraza kumaze kunyihakana gatatu undara hakana ati ntibyabaho ariko byarabaye rero bene izi nshuti zibaho hari inshuti zigukunda hari inshuti zigukunda kubera ko hari ibyo zigusanganye hari ibyo ufite ariko nanone hari inshuti ya yindi imwe bibiliya yatubwiye ngo inamba ku muntu ikamurutira abavandimwe uyu ntagukunda kubera ko hari icyo ufite ntagukunda kubera ko ukize ntagukunda kubera ko wize ntagukunda kubera ko hari icyo uri bumukorere agukunda gusa kubera ibyo yakubonyemo ntabwo agukunda kubera ibyo yakubonyeho agukunda kubera ibyo yakubonyemo ubushize turimo tubiganaho nabahaye urugero kuri Yosefu igihe yari kwa Potifari mu rugo hari urukundo rwa Potifari hari n'urukundo rwa muka Potifari bose bakundaga Yosefu ariko bamukundaga ibintu bibiri bitandukanye umwe yamukundiraga uwo yari ari we discipline yagiraga cyabupfura yagiraga ubwenge yari afite impano ze yari afite umwuka w'Imana amubagaho hanyuma amuha kujera aramuzamura mu ntera amugira manager w'imitungo ye yose n'urugo rwe undi nawe amukundira uko amubona inyuma yifuza ko ari buze kuryamana nawe niba ngo zombi n'inkundo ariko impamvu zazo ziratandukanye nagira ngo nkubwire ngo nshuti y'Imana muri izo nshuti zawe ufite barebe neza bose baragukunda nibyo ariko impamvu z'inkundo zabo ziratandukanye sinashimwe cyane inshuti igukundira ijisho igukunda ko muri kumwe nonaha ntabwo azaramira igihango mwagiranye uwo ngo nta gihango mufitanye ahubwo igihango mufitanye nta kindi n'isano muhuriyeho nonaha hari inshuti zo mu kazi hari inshuti zo ku ishuri hari inshuti z'ahantu muri karitsiye iyo wimutse aho ngaho muba mutandukanye ariko nanone hari ya yindi bire yavuze ngo ni inshuti namba ku muntu Yesu nashimwe cyane iyi ngiyi ni inshuti ibihe byose iyo ushonje aragukunda iyo ushomereye aragukunda iyo ibihe bimeze nabi aragukunda kuko ibyo gukundira si ibyo ufite ntagukundira kuri ntagukundira gukomoka ni igihango mwagiranye haleluya iki nicyo gihango Yesu yagiranye natwe ubwo yadupfiraga ku musaraba aravuga ngo niki kiruta ko umuntu yapfira inshuti ye ngo rega ninjye wabakunze ntabwo ari mwe mwankunze uyu munsi turi inshuti za Yesu ku gihango twagiranye nawe ku maraso yameneye ku musaraba igorogota ndetse no hirya ya nonaha yagiye kudutegurira aho tuzaba aravuga ngo nimuhumure aho ngiye ari amazu menshi ngo iyo badahari mba mbabwiye Yesu nashimwe ntabwo Yesu adukunda nonaha na hirya y'ubu buzima dufite ibyiringiro byo kuzabana nawe muri paradizo dufite ibyiringiro byo kuzaba mu mazu meza yaduteguriye kuko ntabwo ari inshuti kureba ku maso niyo udahari abagukunda haleluya Yesu nashimwe cyane noneho Dawidi amaze kugera ku ngoma aravuga ngo no
hari umugabo naganiriye nawe hari umugabo nagiriye ho umugisha hari umugabo wankunze yemera kunyigurana ndibuka inkota mfite yarayimpaye iyo yitwazaga yarafite uwo munsi yarayimpaye nk'ikimenyetso cy'uko akunze ndabona umwitero yijishu yarawiyambura arawumpa umwambaro w'icyubahiro cy'ibwami nanjye umwana w'umubatindi wari uzamutse hariya uko nari imeze uko n'igipira nari nambaye ngo ariko yiyambura umwambaro mwiza arawunyambika Dawidi arabitekereza avuga ngo no ibi ntago byashoboka aravuga ngo mana wambabari hakaba hari umuntu warokotse uwo munzi yo kwa Sawuli nkazamugira neza kubwa Yonatani ko hari igihango nagiranye nawe hari ijambo twavuganye hari icyo twasezeranye kandi ngomba kurinda isezerano nagiranye nawe niho twasomye hano ku gice cya 9 arabaza baramubwira ngo hari umwana wasigaye ngo wo ukomoka kuri Yonatani ngo ariko ni kimuga umwana baramutumira araza hageze arabireba ngo ageze imbere ya Dawidi yikubita hasi arabwa nkanje ndiki ndiki cyo kugira imbere y'umwana ndiki cyo kugira ngo umwami ampamagara ntumeho ndiki cyo kugira ngo uyu munsi mbe ndi kumwe na Dawidi umwami uyoboye ubwoko bwa Isiraeli umuhanga ku rugamba warwanya gatsinda ntambara nyinshi uyu munsi nge ndi muntu cyo kugira ngo ampamagara inzi imbere ye arabwa ngo umwami ngo nge ndiki arabwa ngo imbere yawe giye bimeze nk'intumbi yimba ngo meze nk'imbipfuye ko yireba ukuntu agenda yareba ukuntu agenda hirimanga ngo bireba ngo yari ikirema kubirenge ku maguru yombi Yesu nashimwe cyane ndagira ngo yamufite Imana iyo haba yakumuntu yaje kuramira igihango mwagiranye niyo muryango wawe haba hararokotse debile itazi no kuvuga ureke no kuremara ibirenge niyo yaba itazi no kuvuga uko yabameze kose aramufata kuko iyakure iyareba uriye mwana ntareba inenge afite ku mubiri ahubwo yibuka ineza ya cya gihango cyaramiwe ejo narababwiye ngo umubyeyi mwiza agushakira inshuti kandi akayikuraga umubyeyi nyamubyeyi agusigira inshuti bire yatubwiye ngo uzi ntuzareka inshuti yawe kandi ntuzareka inshuti ya so haleluya muri yangisho twize ubushize irimo ivuga ku bantu bari bingenzi twabonye uruhare rw'umubyeyi twabonye ko umubyeyi ibintu agukorera mu buzima icyambere umubyeyi wawe n'umwarimu arakwigisha icyakabiri umubyeyi wawe agushakira inshuti kandi akazayigusigira icyagatatu umubyeyi wawe agushakira umutungo agusigira umurage rero no vuga mu bintu bitatu bikomeye umubyeyi akorera umuntu harimo gushakira inshuti kandi akazayigusigira Yesu nashimwe cyane ubwo kubwima Ndagira umuhanga umwe yaravuze ngo ntabwo agaciro kacu aribyo dutunze ngo ngo agaciro kacu nabo tubana nabo ntabwo ubugabo bw'umuntu cyangwa se ubuhangange bw'umuntu ari umutungo kuko umutungo urarangira ariko iyo umutungo wawe uri mu bantu ntushobora gushira kwera ku mutungo gumaho Yesu nashimwe haleluya mu isi y'abantu baborozi b'inka hari ukuntu bajya baganira hari ibintu bita kwishimirana ni nko guhigana umuntu akabwira undi kamurusha inka undi akamubwira noneho iyo barimo bavuga inka zikomoka ahantu hatatu hari kuvuga ngo umutungo wa mbere hari inka nasigiwe n'ababyeyi icya kabiri hari inka ngewe nishakiye maboko yanjye icya gatatu hari inka nahawe n'inshuti rero iyo abantu barimo bavuga baba barimo bashakisha inkomoko y'uwo mutungo hari inka rero ziryoha cyane izo bita ngo ni inka z'abasore ni inka z'umuntu ku giti cye wishakiye moko yawe waragiye wenda urakora ubona amafaranga urazigura ziraguhira urorora uragwiza nanone hakaba inka za kabiri ni inka wahawe n'inshuti za nka umaze kuzibona watangiye kuzitanga nawe urazihabwa ku buryo iyo wabanye n'abantu iyo upfushije nk'imwe bagushumbusha inka zirenga 20 cyangwa 30 kubera ni ikimenyetso kigaragaza imibanire ufitanye n'abantu noneho hakaba wa muntu wiziritse ku nka zimwe gusa izo yasigiwe n'ababyeyi za zindi ziwa wamuhaye iziriya bavuga ko iyo zipfuye iyo habaho ibyago inka zikararirwe cyangwa zikagira ikintu zimara kugira ngo uzongere kubona inka birakugora kubera iki nubwo papa wawe yagusigiye umutungo ariko uriya mutungo ntabwo wawukoresheje gushaka abantu rero uyu munsi gukomera kw'abantu si ibyo batunze gukomera kw'abantu ni inshuti bafite Yesu nashimwe cyane ko ukurusha inshuti ukurusha kubana abakurusha n'umutungo kuko igihe kimwe uyu nguyu ufite wahungabanye bariya bashowe uriye mugenzi wawe ashobora kubona inka nyinshi mu gihe gitoya uwe ntazo ufite rero mu kintu kimwe gikomeye cy'ingenzi ababyeyi badukorera badushakira inshuti kandi bakazidusigira Yesu nashimwe cyane
uyu mwana w'umuhungu wari umugaye ibirenge Mefibosheti byari buzamugore kugira ngo azongere gusubizwa imitungo y'iwabo y'inyarurembo byari biza nawe uko yari ameze yumvaga yari afite ikibazo cya mbere sokuru wanjye yahigaga Dawudi kumwica ariko kandi data we barakundanaga ese Dawudi uyu nguyu w'imye ingoma arandebera mu ishusho ya sokuru cyangwa arandebera mu ishusho ya data Yesu nashimwe cyane naryo nanone ryari ihurizo ryari riri kuri uyu mwana w'umuhungu yaribazaga ngo Dawidi iwacu habaye ibintu bibiri habaye kumuhemukira ariko habaye no kumukunda nubwo yakundanaga na papa ariko papa nta kintu kidasanzwe yamukoreye nyamara sogokuru yari muhigangwa mwice ni nawe wamutoroye yishe abo mu miryango we yishe abatambyi kubwe yishe abantu benshi kubwe aho mushakiye yamubura aho bambwiye ngo hano yaharaye umunsi akabica none uyu muntu wimye ingoma araza kundeba mu ihishusho Yesu nashimwe cyane Dawidi nubwo Sawuli yamuhigaga nta na rimwe yigeze yifuza kumugirira nabi nta ndetse n'umuhungu waje hano mu gice cya mbere waje kubwira kuko bari ku rugamba n'abafilisitiya bararwana kugeza igihe ingabo za Sawuli zaratsinzwe ndetse nawe urugamba rumutuze bagiye kumufata Yonatani amaze gupfa muri muri Yonatani amaze gupfa hasigaye Dawidi wenyine abwira umugaragu we aramubwira ati ndakwinginze we nsogoto nyice hakugira ngo nitwe n'abari abanyamahanga baze kunyita banshinyagurira umugaragu we arabitinya amaze kubitinya Sawuli afata inkota yarayishinga arangije yishitaho amaje kwishitaho arapfa noneho umuhungu umwe wagiye kubwira Dawidi amushyiriye inkuru z'uko yapfuye biri muri Samweli wa kabiri igice cya mbere aragenda ahimba inkuru azi kwiri bushimisha Dawidi we yaragiye yageze kwa agiye kwa Dawidi aho Dawidi yari ari n'ingabo ze aramubwira ati nkuzaniye amakuru ameze gute ati Sawuli yapfuye ati na Yonatani ati bapfuye mbere ngo Dawidi ngo araburuga cyane bikomeye cyane agaragaza umubaro ukomeye ararira arababara kubera iki gihojwe nuko Sawuli yapfuye nubwo Sawuli yamwangaga ntabwo Dawidi yigeze amwanga nubwo Sawuli yamuhigaga ntabwo Dawidi yigeze amuhiga ndetse n'umunsi umwe Dawidi yamusanze ahantu aryamye kandi yaragiye kumuhiga aragenda mugera ruhande afata n'inkota yarayitwara uwo munsi umugaragu wa Dawidi aramubwira ngo reka tumwice Imana yamuduhaye Dawidi aramubwira ngo kirazira ntuzakore kuwasizwe nubwo yamwangaga ariko Dawidi ntabwo yigeze amwanga noneho uwo mwana w'umuhungu araza kubwira Dawidi ambwira ati Sawuli yapfuye n'abahungu be we yabizanye azi ko ari inkuru igiye gushimisha Dawidi ko umwanzi wawe yapfuye wamuhigaga wamurwanyaga wamubujije amahoro arambwira ati ngaho dutekerereze wowe wabibonye ute wari uri hehe arambwira ati jyewe naje nurutse hariya ati mbona Sawuli ingabo ati mbona bagiye kumufata ati yishita ku nkota ye atarangije arampamagara arambwira ngo ngwino umfashe ati uze unsonge kugira ngo bariya batanyica ati ndangire nanye mfata inkota ndamusonga ni wowe ati harya ukomoka he arambwira ngo nkomoka mu Bamaleki muribuka cya gihe yangije twigeze kwiga mbabwira urwangano rwa Hamani na Mordekayi ho rwakomokaga kumwe yakomoka muri Isirayeli yari uko kwa Yakobo undi akaba kwa Esawu wa Bamaleki aramubwira ngo ndo mu Bamaleki watinyutse ufata inkota yawe wegera umwami wa Isirayeli w'Imana asutse amavuta ufata inkota yawe uramusogota ati yego ngo Dawidi abwira umwe mu bahungu mu bagara mu basirikare be ariwe ngo ufata uriya muhungu mwice ngo aramufata mutera inkota aramwica Dawidi arangira ngo kandi amaraso yawe ari wowe azabaho ntazankurikirane kubera ko ibyo uzize ni ibyo avuye mu kanwa kawe wivugiye nyamara uyu muhungu siwe wari wabikoze ahubwo we yatwaye amakuru agenda azi ko agiye kubishuti na Dawidi kubera ko amushyiriye amakuru ndayamubwira hari abantu bamwe na bamwe bajya gukreya ubushuti ku bandi batwaye amakuru atari meza rimwe na rimwe bana yahimbye kugira ngo abone uburyo aza gukundana nawe akazana amakuru atari yo yahimbye ayo yumvise ahantu akaguhamagara ati mfite amakuru uzirinda amatelefoni y'abantu bakubwira ngo bafite amakuru ko rimwe na rimwe hari igihe babazanye amakuru atari yo hey mfite amakuru aya makuru aragurishwa hey mfite amakuru aya makuru ni ayahe araza aramubwira ngo urabona
yewe ngo urupfu rwa Sawuli ngo naruhagazeho ndetse ni nanjye wamusonze ni njyewe wamurangije. Ah, Dawidi aravuga ati yo Sawuli nubwo apfuye nubwo yampigaga akwera umwami wa Isirayeli yarayoboye ubwoko bw'Imana nubwo yampigaga ariko yabyaye Yonatani wangiriye umumaro nakabaye nishimira urupfu rwa Sawuli. Ntabwo umva ko n'amagambo reka umva amagambo yavuze Dawidi bakimara kumubwira ko ko Sawuli yapfuye. Samweli wa kabiri igice cya mbere ku 21 ariko duhera wenda ngo mwa misozi y'Igiliboa mwe kuri mwe ntihagatonyanga ikime ntihakagwe imvura ntihakabe imirima yera imyaka y'amaturo kuko ariho ingabo y'umunyambaraga yagwanye umugayo niyo ngabo ya Sawuli nk'iyo utimikishijwe amavuta. Umuheto wa Yonatani ntiwasubiraga inyuma ngo uve maraso yabishwe nuko niko abanyambaraga bibihanganye kandi inkota ya Sawuli ntiyavukaga arimo arabagezaho ahagarara avuma ubutaka bwasamiye kunywa amaraso ya Sawuli. Aravuga ngo wa musozi we ntihakagwe imvura kuri wowe ndetse ntihakereho n'imyaka yazaba amaturo kuko niho ingabo uwimikijwe amavuta kuyobora ubwoko bwa Isirayeli yaguye. Yesu nashimwe cyane nubwo Sawuli yamuhigaga ntabwo Dawidi yigeze agira umutima wo kumwana ndetse n'umunsi w'urupfu rwe yarababaye. Yesu nashimwe cyane ubwoko bw'Imana agira ngo mbwire ngo inshuti nzima uzayimenya utagihari. Wambaza ngo niki kizambwira ko niki kizayimbwira kandi nzaba ntagihari mu bantu kugeza uyu munsi byatugora kumenya iyi nshuti mfite muri izi nshuti mfite zombi ebyiri muri ubushuti mfite kuri DJ muri ubushuti mfite kuri Esther ese hagati ya Esther na DJ ninde muri bo ushobora kuzaguma ntekereza nigenza aba ntagihari ninde muri bombi ko ari inshuti niye inshuti ishobora kuzavuga ngo ninde wasigaye ninde uriho ninde muntu nabona wo mu muryango ko agisagara kugira ngo mugirire neza kubw'ubushutirane mfitanye nawe. Ibindi bi ntago biri predictable ntago ari ibintu none wa predict ngo uvuge ngo kanaka kuza bikora n'uyu ntago wabimenya ariko ikingenzi ni kimwe niba wowe mu mutima wawe wararahindahiro ukavuga ngo ngiyewe nawe tugiranye ubushuti bw'iteka ryose uzirinde gutatira indahiro ahubwo uzahame uramira icyo gihamo. Yonatani yari nta bintu bikomeye bibiri itwereka yari yarahaye Dawidi uretse ko yari yamuhaye umutima we. Ntabwo inshuti zikomeye ari zaguhaye ibihenze inshuti zikomeye ku buzima bwawe ni zaguhaye umutima wawe by'ukuri si ukubeshye ko abakubwira ku rurimi ni benshi ariko babyemera mu mutima ni bakeye. Abo mugenda mu mafete ni benshi abo muganira ahantu henshi biratandukanye ariko inshuti nyanshuti uyimenye utagihari. Umugabo umwe yaravuze ngo umuyobozi mwiza ngo umumenye adahari. Ubu nuvuga ngo kugira ngo uzamenye ko umuntu ayobora neza uzajye kureba aho ayobora muri cya gihe azaba adahari. Umuyobozi mwiza si uyobozi ijisho umuyobozi mwiza n'ubaka system isigara ikora niyo y'abatagihari. Yesu nashimwe cyane. Rero nanone inshuti nyanshuti biragoye kuzayimenya muri kumwe inshuti nyanshuti uzayimenya igihe uzaba utagihari. Inshuti nyanshuti uzayimenya igihe izaramira igihango cyawe cya kindi mwagiranye ababukomokaho batari bakavutse. Dawidi aravuga ngo ninde ndagira ngo mumushakire baragenda baramuzana bazana umwana barema ibirenge uko yagendaga acumbagira agenda agwa agenda ategwa. Iyo Dawidi yamubonaga ntiyabonaga ubumuga ahubwo yabonaga Yonatani. Iyo Dawidi yabonaga Mefibosheti ntabwo yabonaga defu ziri ku maguru ntabwo yabonaga ubigo ku maso ntabwo yabonaga ukuntu agenda ahubwo yamubonaga yibukaga amagambo yaganiriye na Yonatani akavuga ngo wa mwana uhereye none uzagirira ku meza yanjye tuzajya dusangira ntuzaburara ntuzabwirirwa ndetse n'imitungo y'iwanyu ndayigushubije n'abahoze ari abagaragu b'iwanyu bagende b'abagaragu bawe uzabaho neza uzanezerwa uzishima nanjye nimbureho nzishima kuko ibindimo nkora simbikorera wowe ndimo ndabikorera indahiro naheye Yonatani. Yesu nashimwe cyane ndayabwiye ngo ubwoko bw'Imana
muri isi turimo haranira gushaka inshuti haranira gushaka umuntu muzima sinkubwira ngo shaka abantu miliyari shaka umuntu umwe muzima haleluya ubwo nibwo bushuti Yesu yaratubwiye ngo arigasimwe mwahunze ngo ninge wabakunze ngo nabakuruje neza yanjye ndanje ndabiyegereza Yesu nashimwe ni Yesu uyu munsi ubushuti bwa Yonatani na Dawidi ni nk'ubushuti dufitanye na Yesu uyu munsi ese nshuti y'Imana nkubaze nanjye usubize uyu munsi Yesu uramukunda ese ko twabonye mu bintu biranga inshuti ni uwemera kuba yakwemera kwitanga agapfa ku bwawe ninde muntu wundi wigeze wumva witangiye inshuti ninde muntu wigeze wemera gusohoka mu cyicaro cy'icyubahiro akumva ko wakicaramo nyamara Yonatani yabwiye yumvaga ko Dawidi aramubwira ngo numara kugera ku ngoma uzanyibuke yumvaga yishimiye ko Dawidi yaba umwami muri Isirayeli hanyuma Yonatani akaba rubanda mu gihe kubwa amategeko ya cyami Yonatani wagombaga kuzaba umwami agasimbura se Sawuli akayobora Dawidi ariko Yonatani yemeraga guhara icyubahiro cy'ubwami akagereza Dawidi akugira ngo akicaremo nagomba kugira ngo ubwoko bw'Imana Yesu yemeye gusiga igitaramo cyari mu ijuru yiyamura icyohero yari afite aza muri isi turimo uyu munsi yuzuye ibyaha yuzuye abagome n'abagambanye n'abarozi n'abacuraguzi n'imyuka mibi yose araza arahansanga arahagusanga wowe aho twari turahanga yemera gusiga icyohero yari afite yemera kwambara umuvumo biraba ngo utarigeze kumenya icyaha utarigeze ngo Imana yamuhinduye icyaha kugira ngo arokore twebwe abanyabyaha uyu munsi ubushuti Yesu dufiteho ndagira ngo ngire ngo nibwo ubushuti buzima uyu munsi inshuti nziza waraga abana bawe inshuti nziza waraga abantu mubana inshuti nziza waraga ukunda uzamuraga Yesu Kristo niyo nshuti nzima nshuti y'Imana ni inshuti idahindurwa n'ibihe ni inshuti y'iteka ryose ni inshuti nyashuti ni inshuti uterwa ikagutabara ni inshuti uhamagarika kwitaba ni inshuti uvuga ikumva ndetse n'abikomere by'inshuti twagize uwo ni Yesu ni wowe yonyine ubasha kubyomora ibyo twatewe n'abantu Yesu arabyomora uyu munsi nagira ngo ubwire ngo ramira igihango wagiranye n'inshuti yawe wihemukira Yesu inshuti y'Imana wihemukira Yesu ubwoko bw'Imana mwimuhemukira mwimubabaza mwimusubiza ku musaraba nimureke izo nzangano nimureke ayo matiku ahubwo bakaba ishakisha mwene so ugaba ngo ninde murokore wawe uri hano mugirire neza kubwo igihango nagiranye n'umwami wanyu Yesu nashimwe cyane uyu munsi buri muntu wese yakaba yimuvuga ngo ninde murokore nabona nafasha kugira ngo ndamire igihango nagiranye na Yesu Kristo kuko Yesu abangaba turimo kuvuga ngo abakristo n'abana ba Kristo nabo yabyaye nabamwemeye nabo yahaye ubasha bwo kuba abana b'Imana abo bose ni bene data n'abana bamukomokaho uyu munsi nta mukristo wakaba yagambanira mugenzi we nta mukristo wakaba yahemukira mugenzi we kuko ntago wahemukira umuntu muvukana ntago wahemukira umuntu muhuje igisekuru ntago wahemukira umuntu mwacungurwe n'amaraso amwe oh haleluya tutizanye ndagira ngo mbabwire ngo nimuramire igihango nimuramire igihango mwagiranye na Kristo nimuramire igihango mwagiranye n'abantu nimureke nimwirukane inzangano nimwirukane amacakuri nimwirukane amatiku nimwirukane nimweze imitima yanyu uvuga ngo nimuhinduke abera nk'uko nanjye ndi uwera ko iyo niba hari ikintu nabonye mu buzima kibaho cyiza no kugera ahantu kasanga izina ryaha gutanze nta kintu gishimisha nko kugera ahantu yaba mu gihugu kindi haba ahandi mu yindi karitsiye waba ukinjije kumva arimo aravuga izina rya Yesu iyo wavuze Yesu wumva ugeze muri bene so wumva ubisanzemo kubera ko naho muhuje amateka Yesu nashimwe niba hari ikintu kiba cyiza kiryoha ni ukugera no kuhasanga izina rya papa wawe kandi barivuga neza wahagera bakavuga ngo uyu mwana ni uwa runaka waba ucyakandagira uvuga ngo ni umwana wa runaka bakakwakirana urugwiro kubera ko hari igihango bagiranye n'umuryango w'iwanyu uyu munsi twe turi abakristo twagiranye igihango n'umuryango wa Kristo nimureke turinde icyo gihango nimureke turinde ubwo bushuti nimureke turinde ubwo buvandimwe twagiranye iryo sezerano twagiranye nimureke turirinde bwoko bw'Imana ntihakagire umukristo ugambanira mugenzi we ntihakagire umukristo uvuga nawe mwene se nimureke dukundane kuko Yesu yadukunze Yesu nashimwe cyane haleluya nta wundi muntu kuri isi yarahindutse si yabaye mbi si yuzuye abagome yuzuye abagambanye abantu bari barangana bapfuye ubusa ariko nagira ngo mbabwire ngo abari muri Kristo Yesu nta nzangano bagira Yesu nashimwe Dawidi aravuga ngo no naba mbabaye ntabonye umuntu nagirira neza ese nagira ngo mubaze wonkurikiye ninde muntu wumva wagirira neza ninde muntu wumva wakwituri neza wagiriwe ese ko Yesu yagusanze ushobewe ko Yesu yagusanze byarakuyobeye ko yagusanze warabaye ruvumwa muri karitsiye akagukurenga kuhagakiza uyu munsi ninde muntu wagira neza kugira ngo nibura ubwe ngo reka mukure neza kugira ngo nanjye Imana yange ihagwe icyubahiro
arega Yesu ariturwa nshuti y'Imana. Yesu araguha ariko uramwitura. Kwitura Yesu ni iki? Ni ukugirira mwene so neza, ni ukugira umukristu neza, ni ukugira umuvandimwe neza. Uzabona wese wakorera neza wamukorera umugisha, uzawukore ku bw'icyubahiro cy'Imana. Uzabikora uzaba wabaye mafelosheti, uzaba umukuyeho yari ari Herodebar, uzaba umugaruye ku meza y'umwami, uzaba umuzanye yongera asangira na Kristo. Kubera ineza Yonatani yagiriye Dawidi, azana umwana wamugaye ibirenge, ugenda atambitse ibirenge, ugenda agwa, ariko yamubona akavuga ngo no, nubwo uyu nguyu yamugaye, nubwo afite ubusembwa, ariko ubusembwa nanjye nari mfite cya gihe. Igisuzuguro cyari kindiho, Yonatani yagikujeho umwambaro yanyambitse, nanjye yampesheje ishema. Nanjye narahagaze aravuga ngo nibura uyu nguyu, aravuga ngo nzabana nawe, arankunda ngo urukundo, yamukundaga urukundo rurenze rw'abagore, yaramukundaga ku manywa akamukunda nijoro akamukunda, kugeza n'aho yemeye gusa nk'aho yiteranye na papa we, ariko kugira ngo yange akomeza kumenya na Dawidi. Bwoko bw'Imana, rinda igihango, rinda igihango nshuti yanjye. Ndagira ngo nsoze mbwira abankurikiye, ababyeyi nimushakire abana inshuti, abakiri batoya nimushaka inshuti nzima. Nimureke twimakaze urukundo, nimureke twimakaze urukundo rusage, nimureke twirukane inzangano n'amacakubiri, nimureke twirukane inzangano ibyo bintu byose bikurura amatiku mu makaritsiye, nimureke tutandukane nabyo. Yesu nashimwe. Umuhango umwe yaravuze ngo inshuti ngo zimeze nk'inyenyeri, ngo inyenyeri ntuzibona igihe cyose, ngo ariko iyo bibaye ngombwa zira ubuzi neza ko zihari. Uyu munsi nagira ngo mbabwire ngo twebwe abamenye Imana turabizi neza ko turi abakristu, twamubona turabizi ko hari, tutamubona turabizi ko hari. Ndagira ngo mbabwire ngo ubwoko bw'Imana mwebwe munkurikiye, nimureke dushimikire umuco. Bibiliya yatubwiye ngo reka nsoreze kuri iri jambo, reka turebe Yohana 15 umurongo waho wa 15, twumve iki ijambo ry'Imana ritubwira ahangaha. Biravuga ngo si mwe mwantoranyije, na 15 uravuga ngo si nkibita abagaragu, kuko umugaragu atazi ibyo shebuja akora, ngo ahubwo mbise inshuti, kuko ibyo numvise kuri data byose mbibamenyesheje. Si mwe mwantoranyije, ahubwo ni njye wabatoranyije, kandi mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto, imbuto zanyu zigumeho, kugira ngo icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye akibahe. Ibyo mbibategekeye kugira ngo mukundane. Ubwoko bw'Imana barokore, nimukundane, nimukundane. Kuba bivuze ngo nimugira icyo muzasaba data cyose mu izina ryanjye muzagihabwa, ariko condition ihari ni imwe, nuko buri muntu akunda mwene se kandi akamwiyumvamo. Nimukundane, nimureke twange urwango. Kurwango rukomoka kuri Satani, umwuka wo kwangana ukomoka kuri Satani. Ni we wagiye muri Kayini igihe yicaga Abeli, uwo ni umwuka mubi ukomoka kuri Satani. Naho umwuka wo gukundana ukomoka ku Mana, kuko Imana ubwayo nayo ni urukundo. Uwo ni wo murage nanjye mbahaye, ndababwiye ngo nimukundane kandi mwere imbuto zikwiriye abihannye. Imana yo mu ijuru iha umugisha bwoko bw'Imana. Reka dushime Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimiye uru rukundo, uri Imana idukunda, uri Imana itwitaho, uri Imana itubereye maso. Mwami Imana, ndagusabye kugira ngo ari jyewe n'abankurikiye utwambike imbaraga z'urukundo, udushoboze gukundana, udushoboze Mwami.